wowe genda nkureye gato ya divorce nta kindi nkubwiye ego ako ndumva aragashya none se ubwo ndayandikaho gute wandikeho ngo shenyoko ubwo sibyo ngibyo numva ari gitangaza wandikeho ngo shenyoko Time and hour. What are you doing? What the hell is this? Wa musaza we aha ntago ari muri boutique kuko nsanze muri boutique bareba kaya ntanga reka kuntunurira amaso ngicyo ucaka kutuvugana ni bya business ntabwo ngiye ndimo butembere nawe umva nkubwi so wakoraga ndazicuruza nyine ndanazikora ariko nabwo nzigenda ubutanye ukaneza kuri reka turi gukora ngiye wange rufite umuguru ufite ibibuno binini cyane bimwe bigenda bitengera ikintu cyakugure ndagira urebe neza ya gato wadukoreye ukore mu ishusho yayo inkuru ya gato ya divorce ya divorce ubuse mu bivuye mwaka ka mwanya sitwe twarakubwiye ngo tugenere igihe tuzabimaramo tugiye tubikubwira wowe genda inkuru ya gato ya divorce nta kindi nkubwiye ego ako ndumva aragashya none se ubwo ndayandikaho gute wandikeho ngo shenyoko ubwo sibyo ngibyo numva ari gitangaza wandikeho ngo shenyoko aho ndumwe Kusa, kusa kazi kanje, nabyo ndabishoboye. Bang! Cyangwa se reka nkwereke, reka duhindure plani. Genda unkurere gato neza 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 neza. Iteye nkawe, mu gatuza, mu nda, ku mabuno, uvanyemo gusura. Ahubwo reka mbanze gusura. Nakubeshye. Kwakundi mwirwa mususura inkoko murya amafi murya amafi muri ba fiete butarasura sinakurya we no Ndar cyihanganira we ngo ntugende njye guha commande ntacyo bitwaye. Narwo narize ko nakwibakije umushahara washize naye asambu yari madamu erega burya wibuka ko twasizanye kubona mu bibi byiza gusa tugende ngusiga sirusinzire nositara ngusanganire no mu museso w'usubiza kwanza abantu tugiye kumushakira kurya ntiwumva ariko ukabisha ukabigira ibanga ku buryo nta muntu uzigera amenya ibintu byabaye njyewe nawe Yumva neza uko byagenda kose ntabwo ntuye kure ntuye hafi ahangaha ku buryo ibanga riragenda rigatakaramo imbere impamvu nkwifuje nta yindi ni ukubera umugore wanjye twashwanye ngaho ukuramo nawe banza ukure nkuremo se kandi ko ari njye wagusabye ni wowe wansabye nawe banza ukure nimuka turusha ubwenge kuramo ariko banza nawe ukure ariko njye nambaye amapantaro abiri biragoye imwe ebyiri bumva tureka duhere ku byoroshye uremwe ibyawe hanyuma nimara gukuramo nukuramo njyewe ndateranye
wowe se ibingi burabikuramo ute ngonga se ko nkuramo ahubwo se urigira gutyo umugore wawe ntaga dufata kuri wanje ariko dufitanye ibibazo buri munsi abamo ambwira nabi arareba hirya ngo ngiye ngo ndagona se pour tout ngomba kwirwariza ngomba kwimenya ahubwo se wavuye muri ibyo nkakurangira umuti wo gutuma utagona waba umbyaye muri batisimu we uzi ko umugore kuwanje kuvatwa kuvatwa cyaje mwadufasha mu bukwe ni izina ry'Imana nakubeshye maze kuryo dutunda tubiri gusa umuti ngiye kugwa ngiye kuguhika risoma z'igihe nambaye uyimarane mu kanwa iminsi itatu ikariso ariko ntacyo inimvira imwubuki irimo ikinovera nanjye ndayivimvirana narimbizi nekisaza je narimbizi nabikurikiranye kuva ku atuze ibyabaga byose mukata umwongorera mukata hano muri ibipango nje byose nabire bagakize wowe umugore numuzi ni isaza no rufumutse harasha wowe arakurahira bino wanyu bagakushoroka dore reka mbaze mu bwi uyu nguyu nawe aratuje uyu nguyu sigara umugore wanjye nabyize wowe kwanze vuba vuba cyangwa ndabishyira hanze vuba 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 ariko ikindi yambwiye ko umugabo wari imbwa ahubwo natunguwe no kuba ntambaraga sofite utaninya kubonye sibyo nta numurizo ufite we gusa yambwiye ko ufite umurizo ureba imbere sibyo ariyo mpamvu ngo izindi nyamaswa zigutinya sinzi niba mubeshyeye ibyo yabimbwiye ndimbwa ntabwo mvuze kuri imbwa ariko umugore yavuze kuri imbwa aba nawe arabajya gata uwanjye ari inkoko n'ibindi cyane byoroshye uwanjye wabarira ni uwanjye adafite n'abakozi nawe warahubagiye ubundi ni gutuza n'abakozi bakuze ugira ngo se baba batwika kudusha usibye ko baza bafite inyuma